Aha, nk'uko bisanzwe muri Groupe Urumuri tuba dufite ibishya buri munsi, tugenda hiyongeramo abandi bakinnyi nk'uko bisanzwe. Ariko mbanje kubasuhuza, ngewe mureba imbere ni Mugabo Marisore, ariko uruhande rwanjye dufite abandi bakinnyi babiri bashya bashaka kwinjira muri Groupe Urumuri. Dore ngaba. Noneho turaza guhera kuri runo ruhande babibwira, dukomeza no kuri uru ruhande. Ni karibu. Murakoze. Njye nitwa Teofila Mukasekuru. Cyane cyane njye Groupe Urumuri narayikunze, nkaba nanjye numva ngomba kuba umusitari. Aha, Teofili Mukasekuru arakoze cyane. Reka n'undi muvandimwe nawe atwibwire. Urabona arakeye cyane kandi yabaye umusitari ataragera muri Groupe Urumuri, nawe natwibwire. Murakoze. Nanjye nitujyeho Sandrine, nashatse kwinjira muri iyi Groupe Urumuri. Aha, noneho reka batuganire utuntu dukeya cyane baba barabonye muri izi filimi Groupe Urumuri iri kugenda ikina. Ariko nongera kubibutsa yuko muri iyi minsi bari gukina iyo bita ngo Duhinge Tworore Kijyambere, ukaba wayisanga kuri YouTube kuri channel yitwa Inzozi Films Company. Mukasekuru rero reka atugezeho ibyiza cyangwa kimwe bimwe yaba yarabonye muri iyo groupe. Murakoze. Ibintu nabonye byashimishije cyane ni ukuntu Gapyisi yagiye kwiba avoka mu kabindi, arangije rwego biramufasha. Njye mu buzima bwanjye nkunda ibintu byo kwishima ubundi. Ako ni mu gace ka kabiri, niho Gapyisi akina atuma Rupaca kujya. Reka nakubatera amatsiko, muzajye kuri YouTube. Ni karibu nawe. Nanjye nashimishijwe no kubona Bakame atuburira umuntu kuri moto. Ako nako kari muri iyo Groupe Urumuri. Wajya kuri YouTube ukandika Inzozi Films Company cyangwa kimwe, iyo ni channel, cyangwa ukandika Duhinge Tworore Kijyambere, iyo niyo filimi bari gukina. Aba nibo bakinnyi bashya rero bagiye kwinjira muri iyi minsi, muzabareba mu duce tundi dukurikira. Nanone nakubwira ngo ugiye kuri YouTube ukandika Inzozi Films Company, ibyo byose bakina n'izi interviews tugenda tuzicishaho, cyangwa wadusanga kuri Instagram wandika Inzozi Films, ukajya kuri YouTube ukandika Inzozi Films Company cyangwa kimwe Holy House Record. Noneho kuri channel yacu wadukurikira kuri Inzozi Films Company. Uwo mwumvaga cyangwa mwarebaga ku mashusho ni Mugabo Marisore. Murakoze cyane, uturuka muri Groupe Urumuri.